Kanwari Clementine wo mu kigero cy'imyaka 35 atuye mu dugudu wa Muyange akagari ka Ngenda mu murenge wa Nyarugenge avuga ko afite ikibazo amaranye imyaka isaga 4 ngo ni nyuma yuko umwana we unafite iyo myaka yafashwe n'uburwayi butahise bumenyekana ako kanya ubwo kugagara ingingo z'umubiri ntizongere gukora umugabo we abonye iby'ubwo burwayi yitakana umugore we amubwira amagambo amukomeretsa yongeraho no kumuta amutana abana bose babyanye uko ari 5 hanarimo n'uyu nguyu urwaye ibibazo byahise bimukomerera cyane biniganjemo no guhahira abo bana ndetse no kuvuza uko imyaka yashiraga indwara y'umwana we yarushagaho gukura dore ko ngo anacometsemo udupira tumufasha kumukamura amazi ava mu bwonko kongeraho na sonde yo kwihagarikira yafashwe afite ameza niho mbona akajya fobagana mu mutwe nyine bikancanga anyobera bikabije cyane nanjye ngira gahinda noneho ubwo ngubwo ndagenda njya kubyereka abaganga hari Nyarugenge barambwira ngo bampe transferi njyana igikonko ngo barabona ko ari amazi yaba ari nk'amazi yo mu mutwe wenda akaba ari ubumuga bwo mu mutwe bumutangiye arashobora ngo kwagira ngo nibonye ubundi cyangwa nk'urunyanya kuko nta gihoriho ntago cyonkaga noneho mbyereka se noneho arambwira ati reka da nge ntago namutaha amafaranga yanjye nta mwana urimo sinamutaha amafaranga ntago namuvuga nta cyana kirimo ubwo uko bukeye mu gitondo niko n'umuto wazamukaga umutwe ukabyimba ndetse n'ubu ngubu mfite mituweli y'umuzungu yampaye cyagiye muri korona nyine amaso aragenda arahuma nyine amera nka biriya bicu uwo najya mpeka umwana bakavuga ngo mpeka igikoko kuko nta mubyeyi wanyegeraga najya muheka ukabona ni nk'umwana w'imyaka 10 kandi umwana ageze mu mezi 4 noneho birancanga cyane mubaga afite amezi 9 amushyiramo kari agapira nubaga agapira agapfundikiye hano kuri uyu mutwe ni ukuvuga ngo kamanuka mu ruhago yaho tunyarira bwacu niho agapira karimo mu imbere nyine ubwo akagenda akayamanura akagenda akayakamura ngo barebe yuko wa mutwe uzagabanuka ubwo hahise haziramo kugira ngo gute amara gushyikamo aho gatera kamuvoma yamugaye impande zose avuga ko kandi aho avuriza umwana we ubwo aherutse yo bari bamuhaye icyizere cy'uko ngo ashobora gukira nyuma ariko ngo baza kumubwira ko imiti igomba guhabwa umwana we ihwanye n'amafaranga y'u Rwanda 120,000 ngo arayabura nuko yitahira ubwo akomeza kandi avuga ko ngo ubuyobozi bw'akagari yagiye kubwira ikibazo afite umugenera atike gusa imufasha kugera aho avuriza umwana we nibyo kandi ashingiraho asaba buri wese wumvise iyi nkuru mugiye ngo umutimanama wamubwira ko akwiye kugira ubufasha agenera uyu damu ngo yabinyuza kuri nimero ya telefone ariyo 0782 299 994 ibaruwe kuri Murekezi Sylvester ngo iyo nyunganizi yahabwa yamufasha gukurikirana no kuvuza umwana we ngo hanafitiwe ikizere cy'uko aramutse akurikiranywe neza yabasha gukira ni mu gihe uyu mudamu twaganiriye yatubwiye ko byinshi mu byo yaratunze byamaze kuyoyoka avuza uyu mwana we byiganjemo ngo aho yaratuye kongeraho n'amatungo yari yoroye dore ko no kuri ubu ngubu acumbitse avuga ko kandi ngo ubuzima bwe bwa buri munsi bwiganjemo guhahira abana be no kuvuza ngo kugira ngo abone icyo gutamira ngo bimusaba kubanza kujya guhingira amafaranga asaga 700 ku munsi akavuga ko ayo mafaranga 700 atayakusanya ngo azagwire ayatungishe abana be basaga 5 ndetse anabone uko ajya kuyavuzamo umwana we ibibazo nk'ibi kandi bishingiye ku buzima kuba atabyihamagariye ntabwo ari byiza ko akwiye gutereranywa ubufasha kuri we urakwiye nawe ubuzima bwe bukabasha kuba bwiza bityo akagira ubuzima buzira umuze by'umwihariko ku mwana nk'uyu nguyu ari we Rwanda rw'ejo kuwabyumva wese inyunganizi irakwiye Afonse niyo mugabo Gudurici TV mu karere ka Bugesera nari mu murenge wa Nyarugenge.